Kera habayeho abagabo babiri, umwe akamenya kwiba, undi akamenya kurinda. Umunsi umwe banywa inzoga baza guhiga, Nzikwiba aravuga ati: "Ufite inka yawe Gitare, nzayiba kandi tuzayisangira." Nuko undi aramusubiza ati: "Nzikurinda, ntabwo tuzayisangira." Nuko Nzikwiba aza kuza nimugoroba batabizi, maze yicarira mu mfuruka. Nzikurinda arangije abwira umugore we ati: "Umpe intebe nicare hano mu muryango, Nzikwiba atazantwarira inka." Nuko umugore arateka, amaze guhisha ahereza umugabo we amazi yo gukaraba, aramugaburira, amuha n'inzoga mu gacuma. Nuko Nzikurinda ava muri ya mfuruka, maze nawe araza arakaraba, aricara, barasangira, ariko Nzikurinda ntiyabimenya kuko hari nijoro. Nzikurinda arangije ararya arabimara. Umugore we arangije aramwongera, ariko aratangara aravuga ati: "Ko umugabo wanjye atajyaga arya gutya, byagenze gute? Noneho yabaye iki?" Nuko Nzikwiba uwo munsi abona ko atashoboye kwiba Gitare, arangije arataha. Bukeye bwaho arongera aragaruka, nabwo biba kwa kundi, abigira gatatu, ariko muri ako gatatu kose basangira n'inzoga n'ibiryo, Nzikurinda ntiyigeze abimenya. Ku munsi wa kane Nzikwiba nanone arongera aragaruka, yicara mu mfuruka. Umugore ajya kwiryamira, Nzikurinda nawe yicara mu muryango, ariko kuko yari amaze gatatu ataryama, agatotsi karamutwara arasinzira. Nuko Nzikwiba yumvise umugore we atangiye kugona, asosoroka muri ya mfuruka, aragenda amwiba inkanda, arangije arayitwikira. Nuko araza, ageze mu muryango yigana ijwi ry'umugore wa Nzikurinda, aramubwira ati: "Erega igire ku buriri, njye ndaba ndahangaha cya gikenya kitadutwarira inka." Nuko Nzikurinda arahaguruka ajya ku buriri, ahita atwarwa arasinzira. Nzikwiba yicaza ya nkanda ku ntebe, inka ayikubita inkoni arayishorera, ayigejeje iwe ayikubita intorezo arayibaga. Nzikurinda amaze gukanguka asohoka bwangu ajya kureba inka y'aho iri. Ageze mu muryango akorakora inkanda agira ngo ni umugore we, aramuhamagara ati: "Wa mugore we, si wowe wambwiye ngo nimba ngiye ku buriri urasigara undebera, ngo nawe uraba uri ahangaha?" Urangije umugore yitabira ku buriri atashwida, ati: "Nabikubwiriye hehe?" Nzikurinda ati: "Cya cyago Nzikwiba cyantwariye inka." Nuko mu gitondo Nzikwiba ashyira inyama mu nkangara n'inzoga mu gicuma, abihereza umukobwa, aramubwira ati: "Ngaho genda, nugera kwa Nzikurinda ubaramutse, nurangiza utambuke ugende utereke mu nzu wiyizire." Umwana aragenda no kwa Nzikurinda, agezeyo arasuhuza ati: "Yemwe, mwaramutseho?" Baramusubiza bati: "Nta maramuko, badutwariye inka." Umukobwa aratambuka arakomeza mu mbere, atereka inkangara, arangije arasohoka aritahira. Nuko Nzikurinda bucya ajya gushaka inka ye, ageze kwa Nzikwiba ati: "Mwaramutseho yemwe?" Bati: "Yego." Undi ati: "Ese muzi ko bantwaye ya nka yanjye?" Nzikwiba ati: "Igira hino umbarire uko bayitwaye." Nuko amuhereza intebe aricara, amaze kwicara amuhereza inzoga mu gacuma, nuko abwira umugore ngo nashyushye basamure bajye gushakisha iyo nka yibwe. Babaha amazi barakaraba, bararya, barangije Nzikwiba ati: "Izi nyama turiye ni iza ya nka yawe Gitare dusangiye, nari narakubwiye ko nzayitwara kandi tukazayisangira." Nuko Nzikurinda arumirwa, arangije Nzikwiba na Nzikurinda baranywana, baratura, baratuza. Nuko Nzikwiba yigisha Nzikurinda kwiba. Nzikurinda abwira Nzikwiba ati: "Erega rero noneho uranyigishe kwiba." Nzikwiba aramubwira ati: "Uzaze, ariko nzajya ntwara umusaya." Bukeye baragenda biba ikimasa barakirya, Nzikurinda akura umusaya aho Nzikwiba. Bukeye barongera bajya kwiba mu rundi rugo bahishijemo inzoga y'ubuki. Nzikwiba yurira inzu, yurira afite intara, naho Nzikurinda ajya ku rusenge n'umuheha muremure, arangije aratobora ahereza Nzikwiba baranywa. Bamaze guhaga barabyina, umwe ati: "Zahiye, zahiye," undi ati: "Zahiye." Bene urugo bumvise baratabaza bati: "Batwibye." Bageze hanze Nzikwiba ajugunya intara, biruka bayigana bagira ngo ni umujura ubacitse, intara ihorera igana hepfo. Bayihurizaho amacumu n'ibibando, Nzikwiba na Nzikurinda biba ibyo bashoboye n'inzoga, barikorera barigendera. Hashize iminsi 3 barongera bajya kwiba ikimasa nanone. Nzikwiba akukana umusaya wacyo, bakomeza kwiba bigera igihe noneho Nzikurinda aza kubwira Nzikwiba ati noneho maze kumenya kwiba, sinzongera kugukurira umusaya. Nuko Nzikwiba nawe aramusubiza ati koko munywanyi wanjye umaze kumenya kwiba? Aha ngaho daweya urawureke. Hashize iminsi bajya kwiba mu rugo bahishijemo inzoga nanone, baterura ikibindi bagiteruka mu kirambi, baranywa maze barasinda. Bamaze gusinda barongera barabyina bati zahiye zahiye. Bene urugo baza biruka baje kureba ibibaye, nuko Nzikwiba aba yashinze ku irembo, Nzikurinda baba bamutaye muri yombi, barangije baramuboha baramukubita biracika. Bukeye mu gitondo Nzikwiba aba yahageze muri rwa rugo, arasuhuza ati yemwe aba hano mwaramutseho. Barangije baterega nta kuramuka, abajura batumereye nabi. Barangije bati ariko twafashe umwe, dore n'aho twamuboheye, genda urebe. Ahageze Nzikwiba abakubise Nzikurinda urushyi, arangije amwongeza n'urundi ati reka nkubohore wowe ugapfa we. Naho ubwo aramubohora avuga ngo ntibazi kuboha, arangije arigendera. Nuko Nzikurinda nawe asesera mu rugo arabacika, bahurira mu rugo rwa Nzikwiba. Abandi bagiye kureba basanga umujura yagiye kera. Nzikwiba arangije abwira Nzikurinda ati ntubonye ukuntu ngukijije? Nzikurinda nawe ati ni koko munywanyi wanjye, nzajya ngukurira umusaya. Hashize iminsi barongera bajya kwiba ikimasa, Nzikurinda amukurira umusaya. Nuko bukeye bwaho bajya kwiba ibishyimbo by'inkorere mu mirima ku manywa. Bari bajyanye ikirago kinini babihambiramo. Abababonye bati nimuture mwabisambo. Nzikwiba na Nzikurinda baranga. Umusore umwe aranyaruka akubita umwe urushyi yongera urundi. Nzikwiba ati muradukubise kandi twikoreye. Abandi bati nimuture. Bati duture ibintu by'umwami. Baramukubita bageze aho bacinya hasi. Bagiye guhambura basanga ibishyimbo byahindutse umwana w'uruhinja wapfuye. Barangije barumirwa. Nuko Nzikwiba ati ngaho rero nababwiye ko twikoreye ubwome bw'umwami, ngaho nimubitegeke cyangwa tubajyane ibwami. Barangije babaha inyana ebyiri barigura bati nuko izo ni inshyi mwakubiswe. Bati nimuze tujye ibwami turanze. Barangije babongeza izindi nka ebyiri bati izo ni uko twabaturishije. Barangije bati oya turanze, nimuze tugende. Baraboneza n'ibwami. Bageze ibwami batura ikirago, Nzikwiba akoma yombi ati gahorana Imana n'ingoma nyagasani, twari twikoreye ubwome bw'umwami duhirana Rwasangabo n'abantu be, baraduturisha tubanza kwanga baradukubita. None nyagasani wabatubariza icyatumye bahungabanya ubwome bw'umwami? Umwami arababwira ati icyatumye mutinyuka guhungabanya ubwome bw'umwami ni iki? Bati ni wowe wadutegeka nyagasani. Ati ni ukubohwa kandi mugatanga inkenya. Nuko abagaragu barabafata barababoha, barangije batanga na za nka uko ari enye, zisanga izindi enye zose ziba 8. Nzikwiba na Nzikurinda barongora inka zabo uko ari 8. Bageze imuhira rwa ruhinja ruhinduka ibishyimbo, barangije barabihura. Inka nazo barazigabana, umwe ajyana enye undi ajyana enye. Nzikwiba abwira Nzikurinda ati munywanyi wanjye rero sinakubwiye nti inka yawe nzayitwara kandi tuyisangire? Nzikurinda ati narabibonye rwose kandi uri inshuti yanjye. Nuko barangije barakomeza barabana, barakomeza baratunga baratunganirwa. Sinjye wahera hahera umugani wa Nzikurinda na Nzikwiba.